Mwiriweho neza Deje? Yego. Muraho neza? Yego. Amakuru? Meza. Amakuru avuga ko witwa Valentine, njye ndi umunyamakuru Abduru Nyirimana kuri Radiyo Izuba na Izuba TV. Uvuga ko umukobwa uri umuhanzi Valentine aguye mu bitaro bya Kibuye. Aya makuru yaba ari ukuri? Witwaga Valentine koko yaba yamaze kwitaba Imana ndetse umurambo we murawufite? Yego, yitabye Imana. Mwadusobanura iby'urupfu rwe? Amakuru nawe n'abaganga bamwakiriye muri urgence yacu yahageze hafi saa 10, ari umuryango wumuzanye kuko ibitaro bya Kibogora byamuhaye transfer tariki 23 ngo aze kunyura muri scanner, ariko ntiyaza, ahita ajya mu rugo. Ubwo rero umuryango we watubwiye ko mu gitondo babonye atameze neza, bashaka uburyo bamuzana noneho kunyura muri scanner, ariko batugeraho ayo masaha bo bamuzanye ntabwo ari ibitaro bya Kibogora byamuzanye. Abaganga bamwakiriye baje ko we yaje aje kunyura muri scanner, ariko kuri urgence bamubonye babona atari umuntu wo kugera muri scanner, ahubwo ari umuntu wo kwitabwaho byihuse, kuko yaje yanaje ijosi nyine afite ibimenyetso by'umuntu uri muri koma. Bagerageza kumuzanzahura, ibyo twita resuscitation, ariko biranga. Mu minota 30 badesida ko ibyo bari gukora ntacyo biri gutanga, ko umuntu yarangije kuvamo umwuka. Kuri ubu ari ku bitaro bya Kibuye? Umurambo niba ukiri, ubwo umuryango uri kwitegura uburyo wawutwara kugira ngo ushyingure. Murakoze cyane Deje. Murakoze namwe. Ubusanzwe ariko ukunda inyamaswa? Ndazikunda, nkunda kuzireba kuko izi nkazi ndazizi n'izitaryana ndazizi. Okay, izitaryana ni izihe ubwo ngubwo? Impara nshobora kuyijya imbere, ariko imbogo sinayijya imbere. B'inshuti zawe. Iba inshuti zanjye, ariko se wowe nta mbuga nkoranyambaga ukoresha? Aka kanya ntekereza kugura smartphone. Natekereza nti: se ndagura smartphone y'50,000 cyangwa 60,000, nayaguze nk'umwana w'ihene nkaba nkusize hariya mu cyaro? Ubwo rero nkumva icyemezo nyamukuru ni icyo kwigurira ihene. Abana ndabangumanye gatushe, nigurire umwana w'ihene. Uzagubara agatutse wigurire. Natekereza ukundi kwezi kwashira, mama ati: ntabwo nzajya kugushondeshereza inkoko, ntabwo ndi umukozi wawe, uzagura isake, nutayigura uzayihorere. Wa mugani. Bazi ibyo muvugana. Ubu ngubu iyo wa mugani iyo ukuranye n'umuntu mwita ngo iki? Mwita chéri cyangwa mwita daddy cyangwa mwita honey. Eh, Iyo kumana. yanguriye nk'akantu mwita daddy. Nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ngo hari utunyamaswa dutoya tubiri turi hariya muri parike y'Akagera. Dore imbogo, dore imvubu, dore impara. Ni utunyamaswa nyine, hari utunyamaswa dutoya tugenda imbere y'izo nini. Akagabo n'akagore, kamwe kaba kavuga uuuu, akandi nako uuuu. Bitewe Ni ukuri njyewe Mana, Ese wafashe umwanya urabyumva? Ibyo rero nakoze nabonye nahagazeho bitari imihuha. Uje kuntereta nyine ufite inzu nyine nakwemera. Mfite inzu. Ko nawe ufite ntabwo nakwemera. 335. 335. Inka Umva. zirahenze cyane. Inka zarahenze. None se kutiguramo inkoko nyinshi cyangwa ihene nyinshi? Kuki wahise Oya da. kugura? Iki ngiki zagize ngo mu mezi 2, mu mezi 4 si kizaba cyungutse. Kizaba cyungutse. Vava, iyi niyo nka ya mbere utunze? Niyo nka ya mbere ntunze. Urayita izina? Uyise irihe zina? Umva, nyise Munezero. Munezero wawe. Rero se uzi amahamba? Abantu bafite inka bayivugira amahamba cyangwa ni Oya, nzi turirimba ahubwo. Wayiririmbe. Nahuye n'abasaza bashoreye inka, bagendaga baganira. Bagira bati: "Igukubita inka y'inzeye inkoni ushaka uwayoroye." Nuko ndababaza nti: "None si bimutwaye n'ibiki?" Barambwira ati: "Umwana wacu, ibi ni ibicuba, tugiye gushora inka." Bati: "Ishehishe cyasha, ishehishe gaju, ishehishe nyagatemba." Twangaga ko ziririmba, twasanga ari kuzirimba tukavuga tuti: "Ariko se uriya mwana yarasaze? Ziriya ndirimbo ari kuririmba zikurayo?" Ariko akaza kuntaramira, tukaganira, akaturirimbira, noneho yamara nko kugenda tukavuga tuti: "Ariko se Valentina biriya bintu abikurayo?" Abana bakambwira ngo: "Valentina ngo ubanze yarasaze." Ni umusitari. Ariko byageraho akatubwira ati: "Rega n'impano Imana yanyihereye yo kuririmba." Kandi ko natwe twareba tugasanga ari impano Imana yamwihereye, mbese ko byatunaniye, ko tutabishoboye. Niyo ndirimbo Valentina ajya akunda kuririmba, niba koko muzo? Mbwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody. Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo yo bita "Ahehe". Ndakwanze, ndakwanze, nushaka nawe unyange, ahehe cu, ahehe cu. Ubona bitewe n'aho umuntu aba abaye n'ubuzima uba urimo, ashobora kubivuga kuko abona ko urwego rwe n'urwawe ntaho bihuriye. Ariko Imana yonyine iyo ishatse guhuza abantu irabahuza. Ya, ni byiza cyane. Ngo nyuma y'uko ubonanye na Bruce Melody, ufite gahunda yo kubonana na Knowless? Nari ngeze mu rugo, ngeze ku irembo, numva umuntu arampamagaye, ariko nta gihamya mfite neza cy'uko ari Knowless Butera. Ariko nanone nkagaruka nkabona ntawamwiyitirira. Arampamagara, arambwira ati: "Nakubonye mu kiganiro wagiranye na Bruce Melody, ndifuza kukubona. Ese njye nakuremera iki? Nagufasha iki?" Arambwira ati: "Ndashaka ko tuzahuzwa na Yago." Ndamubwira: "Nagiye mu cyaro, ningera i Kigali nzongera mbahamagare tuvugane, wenda tuzahure." Ni kandi murakoze cyane, ndabashimiye. Ese Vava, hari indirimbo ya Knowless waba uzi? Iyi ndazizi. Ese abahanzi bose bo mu Rwanda indirimbo zabo uzizi? Turirimbire ko iyo uzi ya Knowless. Nugera mu bandi basore ma, oh, uzajya wigurira akantu, kuko ufite umwana ugukunda, oh, kuko uwo mwana nifura. Oh, nugera mu bandi basore ma, oh, uzajya wigurira akantu, oh, kuko ufite umwana.